kanseri y'amabere n'uburyo yarwanywa ariko hifashishijwe imitobe y'ibimera. Ubwo ni imboga n'imbuto n'amagambo yanditse muri Santé par les Boissons mu ngingo ya kabiri ivuga kuri kanseri y'amabere. Hasobanura ibiribwa bitatu byakifashishwa mu guhangana ni kanseri. Icya mbere ni pomegranate. Pomegranates ubwo ni umukomamanga mu Kinyarwanda. Ni imbuto zikungahaye muri polyphenols. Izi ngizi zikaba zizwiho kuba zirwanya kanseri muri rusange ariko cyane cyane ya prostate ndetse n'iy'amabere. Inyigo zagiye zibyemeza zitandukanye, nk'imwe muri zo ni yakorewe muri University yo muri California, ubwo ni muri Amerika nyine, yagaragaje yuko ibintu bigiye bitunganyijwe ariko bikaba birimo imitobe y'imikomamanga bifite uruhare runini mu guhangana na kanseri y'amabere. Ndetse inyigo zerekana yuko atari ugurinda gusa kanseri y'amabere, ahubwo pomegranate zinayivura. Kubatabona izi mbuto cyane, bashobora kujya bakunda kwifashisha imitobe yazo, nko mu Rwanda irahari izwi nka grenadine, ariko kandi abari aho izo mbuto ziri birakwiye ko bajya bazifata bakazikoresha bagakoramo imitobe, hanyuma zizabagirira umumaro mwinshi. Ibiribwa bya kabiri mu kurwanya kanseri y'amabere ni karoti. Karoti nazo inyigo yimbitse yakorewe ku bagore 51,000, urumva ko ari benshi, yerekanye yuko karoti n'amashu ari imboga nziza zirwanya kanseri hafi ya zose. Karoti n'amashu, gukunda gukoresha imitobe y'ibyo bintu byombi, gukunda gukoresha kimwe kwacyo amasalade yabyo ari bibisi bitatetswe ngo bishye intungamubiri zigabanuke za nzime zivemo, ibyo bizagira uruhare mu guhangana na kanseri hafi ya zose. Ikiribwa cya gatatu ni flaxseed cyangwa se grain de lait. Utu natwo ni utubuto dutoya ariko twiza cyane turinda amabere, dukungaye muri phytochemicals nk'iyitwa lignans. Izi zifasha cyane mu buzima bwacu. Dore uko wabitegura rero: ufata pomegranate cyangwa se umutobe w'imikomamanga, warangiza ugashakamo byibura akarahure gatoya k'uwo mutobe, ukongera ugafata karoti eshatu ziringaniye, nazo zigakurwamo umutobe ku ruhande, noneho iyo mitobe yombi ukayivanga byibura bikuzura mililitiro 250. Birumvikana ko za karoti iyo zibonetse uhita uvanga na wa mukomamanga, noneho ukuzuza neza neza mililitiro 250, ukongeramo ikiyiko cya twa tubuto flaxseed cyangwa se grain de lait. Utungutu uba wadusekuye twabaye ifu, noneho ukavangamo ugakoroga neza, iyo mvange igakunda gukoreshwa rimwe ku munsi, ukabikora igihe kirekire. Iyo umaze iminsi irindwi ukajya ubikora kane mu cyumweru biragufasha cyane. Ariko nanone utu tubuto twa flaxseed iyo utatubonye uhita ukoresha ifu ya chia seed. Uyu mutobe handitse yuko abagore bamaze kurwara kanseri yibere n'abiri gututumba uzabagirira umumaro cyane. Noneho reka turebe inzira icumi zo kugabanya kanseri mu buzima bwacu. Inzira ya mbere ni ukujya ugenzura amabere igihe umaze kurenza imyaka 50, ureba ko haba harimo ibibyimba cyangwa se waba wumva uri gutonekara. Ntabwo bikigombe abakuru rero gusa, ahubwo n'abatoya bisigaye byarabaye ikibazo amabere yaribasiwe. Ni byiza kujya ugenzura amabere ukayumva, ukumva niba nta kantu kaba karimo kabyimbye gatonekara se. Nuko byanditse mu gitabo cyitwa Santé par la Nature volume ya kabiri page 335. Icya kabiri ni ukwisuzumisha nyababyeyi kenshi, ukajya ukunda no kwicara mu mazi y'akazu yaze ku bantu b'igitsina gore, kubera ko yakangirika yarwara yazamo kanseri, ibizitera byo ntibibuze. Icya gatatu ni ukwisuzumisha igihe ufite inkorora nyinshi, igihe ukunda gusarara kenshi, igihe ufite amara akunda gukora nabi, mbese ukunda kugira nk'impatwe, ukunda kuribwa nko mu nda, kwituma uturaso, ndetse n'igihe umuntu afite uruhago rutagira gahunda cyangwa se ukunda kuzimiza ibiro. Aho hose ukwiye kwisuzumisha ngo birebwe neza ikibitera. Cya kane ni ukujya ukunda kwisuzumisha igihe ubonye ahantu habyimbye ahariho hose, igihe ubonye ibisebe bidakira
wenda bije nko mu kanwa cyangwa se nahandi hatandukanye, igihe ukunda kubona amaribori ariko ajya ahindura amabara cyangwa se ukajya ubona ukunda kuva amaraso cyane, ugomba kwisuzumisha ngo bigenzurwe ko yaba atari kanseri. Icya gatanu ni ukwirinda ibitera kanseri bigiye bitandukanye. Icya gatandatu ni ukurinda abana izuba ryinshi ry'igikatu ndetse n'abantu bakuru, cyane ko iyo bigeze kuba bafite amabere ariko batayambika, noneho bakaba bashyize ibitugu ndetse n'amabere imbere ku gituza, bakaba nta myenda ihari kandi bari kuzuba riremereye, ibi rwose bitera kanseri cyane cyane iy'amabere ndetse n'iy'uruhu. Iyo bigeze ku bana batoyaho rero uruhu rwabo rwangizwa n'izuba cyane. Ikindi noneho ni ukwirinda umubyibuho nawo wongera kanseri no gukoresha imbaraga. Ibyo rero gukoresha imbaraga bikaba ari bimwe mu bintu byatuma ibiro bijya kuri gahunda umubyibuho ntuze. Ikindi ni ugukunda kurya imbuto n'imboga ndetse n'ibinyampeke kenshi, hakabaho kugabanya ibikomoka ku matungo cyane, ndetse ugize amahirwe wajya urya kimwe cya kabiri kigaburo byibura rikaba rigizwe n'ibibisi. Ikibanzirizi cya nyuma ni ukureka ibinyobwa bisindisha burundu, naho ikindi ni ukureka itabi burundu. Impamvu y'izi ngamba icumi ni uko iyo bigenzuwe bigaragara yuko 35% by'abarwayi ba kanseri baba barayikomoye mu byo barya. Ubwo ni bya byo kurya nyine byongera kanseri. Haba hakwiye rero ubugenzuzi ngo ni ibihe, ngibihe kandi ndeke ibihe, naho 30% bayikura mu itabi. Birumvikana yuko kanseri iterwa n'itabi niyo nkeya kurusha iterwa n'ibiryo, kubera ko twese turarya, abarya ni benshi, nyamara banywa itabi bakaba bakeya ugereranyije n'abarya ba buri munsi. 11% ikomoka ku mico mibi n'ibibazo umuntu ahura nabyo mu buzima, n'imico mibi irangiza ibibazo bikangiza, icyiza akaba ari ukwiha amahoro no kugira imico myiza nyine. 6% ni kanseri dukomora ku batubyaye, ubwo ni heredite. 5% iterwa n'udukoko dutandukanye. 4% ikomoka ku mirimo ivunanye kandi zazaniye nyirayo. 3% iva mu nzoga. 3% iva mu myanda yanduza ibidukikije. 3% nanone ikava mu mirasire y'izuba ry'igikatu. Ibi wabisoma mu gitabo cyitwa Santé par les aliments, page ya 358. Ubwo wumve ko inzoga ishobora gutera kanseri ariko ku rugero rutoya ugereranyije n'ibiryo abantu barya bya buri munsi, dukwiye kugenzura mbese ngo turarya iki, turareka iki. Imana ibarinde rero, mugire ubuzima.